Turabashuje cyane mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, turabashimira cyane ko mudukurikira kuri channel yacu ya VPMSPAS. Amazina ni missionnaire Cyiza Benjamin, nanone tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Uyu munsi nashatse ko tuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo mbese umuntu yabasha kunesha umubiri kandi awambaye. Mu yandi magambo, zimwe mu ngamba abakristo barwana, bimwe mu bitera abantu gusubira inyuma harimo n'umubiri, kandi umubiri abantu barawambaye. Icyo navuga ni uko umubiri ari n'ikintu cy'ingenzi cyane ku rwego rw'ejuru, ku buryo ntushobora kuba udafite umubiri. Kiri kuri ikiremwa cy'umwuka, naho ubundi umubiri we uwo urawukeneye. None tuvuge gute, mbese umuntu yabaho kandi akabasha kunesha umubiri? Mbese umukristo yabasha gutegeka umubiri we, hanyuma akabasha gukora ibyubahisha Imana? Ni ibintu se bishoboka? Hari abavuga bati ntibishoboka, cyane ko ibintu byinshi bitandukanye iyo umuntu byamugize imbata aravuga ati ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka yuko ubwo pe birashoboka yuko umuntu yabaho akamara icyumweru cyose adakojeje akayoga ku munwa. Ati ntibishoboka rwose. Ati uwo itabi cyane ryazengereje, ati ubwo se birashoboka koko nta n'imyotsi ibiri iminsi itatu igashira, ati waba wapfuye n'ukuri kw'Imana, ubwo bose baba bahari n'umubiri se? Hari n'abakubwira bati mbese urumva bishoboka koko? Hari n'abavuze bati rero none se koko ko umubiri tubana na wo Imana yawuduhaye ariwo utugerageza, none umuntu yawutsinda ate mu yandi magambo? Ariko ikindi twakwibaza, mbese ni ingenzi kuba tuwutsinda? Ni ingenzi yuko umuntu atsinda umubiri cyangwa ahubwo ahari niyo utawunesha cyangwa ngo utsinde, nanone wagukomeza gukorera Imana? Mu yandi magambo, hariho imyizerere ivuga yuko ibyo umuntu akoresha umubiri we bidafite aho bihuriye n'ubuzima bw'umwuka. Nubwo iyo myizerere atari iy'ukuri, nubwo iyo myizerere itandukanye n'ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Reka rero turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga uyu munsi. Umuntu yabasha kunesha umubiri, irari ry'umubiri, irari ry'ubusambanyi n'ibindi bintu bimeze nk'ibyo ngibyo, mbese umuntu yabasha kubinesha agakorera Imana koko? Niyo mpamvu twateguye kino cyigisho. Reka dusome ijambo ry'Imana hano mu rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto, rwandiko rwa kabiri hano na ndibeshye gato rw'Abatesalonike, kandi ni n'urwandiko rwa mbere, urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike, ibice byaho bitanu, umurongo wa 23 n'umurongo uzwi cyane uravuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo birarindwe bitazaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza. Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'imibiri yanyu n'ubugingo bwanyu birarindwe bitazabonekaho umugayo kugeza ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza. Ntekereza yuko twese tugabwe tubizi neza yuko umuntu agirwa n'ibice bitatu. Ntabwo umuntu agirwa n'igihimba, umutwe, amaguru n'amaboko nk'uko twabyize kera, ahubwo umuntu agirwa n'umwuka, umubiri n'ubugingo. Pawulo yari azi neza cyane ko ibyo bintu bitandukanye. Pawulo yari azi itandukaniro riri hagati y'ibi bintu uko ari bitatu. Niyo mpamvu Pawulo atigeze yandikira Abaroma ngo ababwire ngo muyoborwe n'umubiri, ngo muyoborwe se n'ubugingo, cyangwa se ngo muyoborwe n'ikindi icyo ari cyo cyose. Yaravuze ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Igice cya mbere tubona cy'inyuma ni umubiri, kizwe n'ibi bice mugabwe muzi bivurizwa hano kwa muganga hafi ya byose. Hanyuma igice gikurikiraho ni ubugingo twita soro,
cyo gice kigizwe n'icyo twita ubushake will cyangwa se ntekerezo kikagirwa n'ubwenge actually ibintu byose ubundi iyo twagiye ku ishuri kwiga twiga biba mu bugingo biba mu bugingo ni gice cya kabiri igice cya gatatu kigizwe n'umwuka icyo gice cy'umwuka kirakomeye bene data icyo gice cy'umwuka nicyo kizagufasha gukomunikana n'Imana icyo gice cy'umwuka nicyo kizagufasha gukomunikana n'ibiremwa by'umwuka Imana yacu tugirire neza akaba ariyo mpamvu abapfumu baragura bigakunda nabo bafite icyo gice cy'umwuka gusa ntibemeye ko umwuka w'Imana atura muri icyo gice kuri inshuro gituwemo n'abadayimoni babafasha gukora imirimo yabo ya buri munsi iki cyumba cya mwuka nicyo Imana yashyize mu muntu hanyuma umuntu akaba ubugingo buzima Bibiliya iratubwira mu gitabo cy'itangiriro ngo nuko Imana ihumekera muri Adamu umwuka w'ubugingo umuntu ahinduka ubugingo buzima Pawulo yari azi neza yuko byanze bikunze umukristo akwiriye kunesha umubiri Haleluya yari azi kandi yarasobanukiwe neza yuko igihe utanesheje umubiri uba ufite ibibazo byinshi mu buzima bw'umwuka igihe cyose utari wabasha gutegeka umubiri wawe icyo gukora actually uba wemereye umubiri kuyobora kandi umubiri nta buyobozi ukwiriye mu mibereho y'umuntu mana yacu itugirire neza umubiri nkunda kuvuga ngo ibintu bigusha abantu ni ibintu byanyuze mu byumviro bitanu byabo n'ubusanzwe mu yandi magambo urupfu rwawe urarwitegurira ubuzima bw'umwuka ibyo wabonye n'amaso yawe ibyo wihumurije n'amazuru yawe ibyo wakozeho n'intoki zawe ibyo wumvishe n'amatwi yawe ibyakuryoheye n'ururimi rwawe ibyo nibyo bizakwica nibyo bizakurimbura bigutandukanye n'Imana nta muntu ukumbura ibintu atariyeho mbere niyo mpamvu biba ari byiza cyane gutegura kwigisha umubiri wawe kubaha Imana Imana yacu tugirire neza kandi Imana yacu iturengere rimwe na rimwe kutamenya gutandukanya ibi bice bitatu n'imikorere yabyo bijya bishyira ubuzima bw'abakristo benshi mu kaga kandi bigatuma batabasha gusohoza urugendo rwabo mu mahoro Imana yacu itugirire neza Pawulo yandikiye Abaroma mu bice 12 some iyo 30 aravuga ngo nuko bene data turabinginga ku bw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo byera bizima bishimwa n'Imana niko kwikorera kwanyu gukwiriye nuko kubera iki Pawulo arimo asaba abantu gutanga imibiri kubera iki umuntu agirwa n'ibice bitatu nk'uko twatangiye tuvuga ariko se kuki Pawulo asaba ngo nimutange imibiri yanyu ibi bitambo byera bizima bishimwa n'Imana yaragize akavuga yuko ariko kuyikorera kwacu gukwiriye igihe utari wakorera Imana igihe utari watanga umubiri ngo ube igitambo mubyibuke neza ko cyagombaga kuba kidafite inenge kidafite umugayo cyagombaga kuba ari cyama cyagenzuwe kugira ngo kize kunezeza Imana mutange imibiri yanyu ibi bitambo byera bizima bishimwa n'Imana Imana yacu tugire neza kandi Imana yacu iturenge Pawulo yarasobanukiwe neza uko umubiri n'umwuka n'ubugingo bikorana
umubiri n'umwuka n'ubugingo bikorana bite ibintu wabonye n'amaso yawe nibyo bijya mu bwenge bwawe waba udafite umwuka w'imana ukugira inama ukuyobora mu kuri kose bikarangira n'ubusanzwe umubiri n'ubugingo bwawe byemeje icyo kintu ugahera kugakora icyaha reka tuvuge ko Dawidi yari yasibye urugamba nk'uko bisanzwe ariko kandi mu gusigara mu rugo agendagenda ahantu kuri varanda kuri korodoro ahantu mu kugenda abona Batisheba ari makara cyaha cye cyari nticyari ukubona Batisheba kuko niyo yanabishakaga kumubona ntabwo yari yiteze ko ari buze kumubona ariko igihe yari amaze kubona Batisheba akaraba uwo mwanya amaso ye yahereje ubwenge bwe bumwemeza yuko akwiriye kuryamana na Batisheba agwa mu cyaha gutyo imibiri ni ingenzi turayikeneye mu buzima bwacu bwa buri munsi ntiwabaho udafite umubiri ubungabunge ukorere ibishoboka byose ariko nubwo ibyo ubyemerewe ntabwo wemerewe kubibiramo mana yacu tugirire neza mana yacu turengere umubiri reka ube bisi y'umwuka haleluya reka uyoborwe n'umwuka w'imana nibwo utazakora ibyo kamere irarikira nituvuga ibi ngibi ngo umubiri ube basi y'umwuka w'imana haleluya cyangwa se umubiri ube ikinyabiziga umwuka w'imana akoresha